Reka mbashimire cyane mwe mwese mukurikiye Big Town TV nizere ko mumeze fresh sana abadukurikira bari hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda ubwo ndavuga abantu bari mu Bushinwa ndavuga abantu bari Canada ndavuga abantu bari USA nizere ko Imana ikomeje kubarinda kubaha amafaranga amahoro n'imiryango yanyu abatameze neza muri aka kanya namwe mukomeze kwihangana kubera ko isi yacu niko imeze uyu munsi wabimeze neza ariko ejo bikamera nabi kuri bamwe byamera nabi kuri bamwe bikaba bimeze neza kubandi so nisi ihora ihinduka iba idusaba nyine kwakira ibihe byose turimo nitwa Buwiz nje muri ya time ya Big Town update aho mba ngugezaho amakuru aba agezweho hirya no hino mu bice bijye bitandukanye by'igihugu cyane cyane kuri za nkuru ziba zidasanzwe ni nkuru ziba ziri kugenda zivugisha abantu bagiye batandukanye bitewe n'uburyo izo nkuru ziba zikomeye cyangwa se ziba zibabaje cyangwa se ziba zinatangaje cyangwa se ziba zinashimishije bigatuma abantu bagenda bazitangaho ibitekerezo bigiye bitandukanye inkuru iri kuvugwa muri aka kanya mu mihanda igitandukanye hano mu Rwanda ni inkuru y'umugore witwa Hawa utuye mu murenge wa Muhima mu kagari ka Nyarugenge uyu mugore witwa Hawa rero yakoze ishyano kubera ko yakubise icyuma n'icupa ry'inzoga yararimo kunywa umugabo bari bamaze kuryamana bapfa amafaranga 400 uyu mugore usanzwe akora mu kagari ka Tetero mu murenge wa Muhima amakuru avuga ko inandaro yo kugira ngo atere icupa ndetse n'icyuma mu mutwe uwo mugabo ari uko yasohotse mu nzu bari barimo yiruka kandi atamwishye amafaranga bari bumvikanye byumvikane yuko uyu mugore witwa Hawa we asanzwe akora umwuga wo kwicuruza cyangwa se baba kobwa tuzi baba bakora umwuga nyine wo gukora imibonano muza bitsina ariko bakabikora mu buryo bwinjiza amafaranga we aje agiye ahantu ngo akurikira umwana w'umukobwa ngo nimba mubyeye ngo nibanye kuryamana ngo baramunya ngo namuhengwa amafaranga nimba yaroki ngo abaha amafaranga ngo 500 ngo arababwira ngo baguremo ngo nimba ari prudence niko abyiye abaganga none wahise batura igikapu kirimo imyenda y'umwana ko bafite agahinja n'agakapara kirukankana bakibimbira njye maje babimbiye nk'umukuru w'umuryango mu manuka yari irukanse ndamanuka ngeze arababara bambiye ati dore nguri aho yihishe inyuma y'akabati hari bagenda ndamubwira nti dore mfite amafaranga reka nguhereze ayo mafaranga uzana imyenda y'umwana wijyana weya asavana icyuma yari agifite gutya cy'ubururu nakibonye bamwe mu batangabuhamya babwiye abanyamakuru ko uyu mugore yirukanganye uwo musambane we amutera icyuma ahita ahitwa kwa Mutangana Nyabugogo bapfa ko atamwishyiye amafaranga 400 yari amusigayemo ati rwose twaramubonye arimo aramwirukangana mu muhanda asakuza cyane turiya mugabo yanze kunyishyura amafaranga yanjye 400 yari yansigayemo ati rero nanjye ngomba kumukubita icyuma nkamukubita n'icupa kugira ngo bihwaniremo ubwo yanze kunyishyura amafaranga yanjye nanjye reka musigemo imvune idasanzwe bemeza ko akimara kumukubita icyo cyuma n'iryo cupa uwo mugabo yahise yikubita hasi ako kanya abura umwuka gusa abantu bari bari aho ngaho hafi batangira kugenda bamuhungeza kugira ngo basi agarure akuka yongere agarure ubuzima kubera ko ngo akimara kumukubita icyo cyuma yahise atubwenge urumva yahise abura imbaraga ubwenge buregenda bahita banagira ubwoba bakeka yuko yitabye Imana ariko kubw'amahirwe yongeye kugarura ubuzima ndavuga uwo mugabo utarishye amafaranga 400 ayishyura wa mukobwa witwa Hawa ubundi abakobwa bicuruza bavuga yuko bo bafite akazina kabo bise ngo ni indangamirwa riatari cyane umwe mu batanga bahamya yagize ati njuriya mugore muziho ko ari indaya ati gusa yagakwiye gufatirwa imyanzuro
agahanwa kubera ko ibi bintu yakoze ntabwo ari ibintu byiza habe na gatoya. Uyu nguyu numwe mu batanga buhamya waganiriye n'abanyamakuru avuga yuko uyu mugore witwa Hawa yakoze icyaha gikomeye cyane yagakwiye guhanirwa n'amategeko. Ati kubera ko gufata umuntu ukamukubita icyuma mu mutwe ukamukubita n'icupa mu mutwe ati ni icyaha gikomeye cyane. Ati rero yagakwiye guhanwa n'amategeko. Mu gihe undi mugore we yagize ati nge numvise bamwe bavuga ngo yamukubise icyuma abandi ngo yamukubise icupa. Ni ukuvuga ngo uyu mugore we yarakiri mu rujije yarakiri kugenda kurura amakuru agiye atandukanye ari kujya yavugwaga muri ako kanya. Undi mugabo we waraho hafi yagize ati ngo bapfaga amafaranga 400 ngo umukecuru ahita afata icyuma arakimutera. Niba yarakimukenyereye ibyo simbizi. Uyu mugore witwa Hawa bamwe bamwise umukecuru bitewe n'imyaka amaze muri uyu mwuga w'uburaya. Aturiye rwose dusanzwe tumuzi muri aka kagari muri uyu murenge nk'umugore umaze igihe kinini cyane muri uyu mwuga w'uburaya. Ati kindi atakunze gukubita abagabo cyane cyane abagabo bakorana imibonano mpuzabitsina ariko bikarangira batamwishyiye. Ati rwose abakubita ibyuma bamwe akabukubita n'amacupa y'inzoga. Ati rero ntabwo ari ubwa mbere uyu Hawa akoze ibyo bintu. Ntago bikwishye ku muntu w'umubyeyi ufite nabuzu na gahinda gateye ubwoba. Ubwicanyi cyagushimisha ari wowe nuko mwamufatira imyanzuro ifatika nk'ubuyobozi kuko biriya yo mutamuhani nundi arabikora akavuga ngo na wawundi arabikoze ntacyo yabaye. Njye numvishije bamwe avuga ngo ni vide abandi bakavuga ngo ni icyuma. Bavuye iwe batongana batukana bageze aha ngaha ngamuteza abahungu babiri baramukubita nawe ahita aza aramukubita. Umukecuru niwe akaba yatubera urugero akatwigisha nkatwe abana tukiri batoya akwiriye igihano. Bapfaga ibiceri 400 noneho ni ukuvuga ngo umukecuru kwihangana biramunanira. Uriya kuvuga ngo umuntu ngo yahombye amafaranga ari bugure ibirayi by'abana ubona kwihangana biba byamunaniye nawe uriya kwishyura bikanga umukecuru ngo ahita afata icyuma niba yari agikenyereyeho ahita kimutera. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyabugogo witwa Minani Alexi nawe yemeje ko uyu musore uyu mugore asanzwe yicuruza ndetse yakomerekeje uwo mugabo kuko yari yanze kumwishyura amafaranga ye 400 nyuma yo kuryamana. Urumva ati rwose yamukubise icupa ryo mu mutwe amukubita n'icyuma bakimara kuryamana kubera ko hari amafaranga atamwishyuye bari bumvikanye. Ati ni umudamu usanzwe atabarurirwa aha atari ko utuye mu murenge wa Muhima mu kagari kitwa Tetero. Ati uko byagenze yacumbikiye umugabo mu buryo bw'uburaya hanyuma rero bamaze kuryamana umugabo ntiyamwishyura ahita asohoka ariruka. Ati n'umugore rero asohoka ahita asohoka vuba cyane amwirukankana afite icupa ry'inzoga amufatira hano imbere yo kwa mutangana ahita amukubita iryo cupa n'icyuma. Nawe urumva yuko abagore b'iki gihe cyane cyane bari abakora umurwo wo kwicuruza na mikino kubera ko iyo mwumvikanye amafaranga first of all abayishyizemo yuko uri buze kuyamuha ngo rero ajya gukora icyo gikorwa yamaze kwisettinga mu mutwe yuko agomba kubona amafaranga. So iyo umugabo rero yamutengushye namwishyure of course birumvikane yuko ahita agira umushiha agahita atekereza plan B rero na yindi ni ukugukubita ikintu ababona aho ngaho hafi. Hari n'abandi tujye twumva nyine bagenda n'inzembe we agahita afata inzembe akakubaga twageze twumva amakesi menshi y'indaya zagiye zibaga abagabo zikabaga ubugabo bwabo agafata icyuma agahita baga ubugabo bwawe kabisa kubera ko wanze kumwishyura amafaranga ye. Abaturage bo muri ako gace rero Hawa yakoreyemo iryo shyano bavuze ko babangamiwe n'inzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge zigaragara muri ako gace banashimangira ko arizo zituma hagaragara umutekano muke. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Muhima Grace Mukandori we yavuze ko bakomeje ubukangurambaga
bwo gushishikariza abakora buraya kubureka anashimangira ko bamaze igihe bari mu rugamba rwo kumena inzoga z'inkorano no guta muri yombi abazenga abantu bagiye batandukanye rero bagiye batanga ibitekerezo kuri no nkuru bamwe bati inzara iri hanze aha nanjye unwaye igiceri cy'ijana nakubaga we ngo yitwa Diodone mugihe witwa Olivier we atabagabo bajya mu ndaya ati bagakwiye kuzajya bafungwa ati byo ntabwo bihesha icyubahiro umugabo wo mu Rwanda ni ibitekerezo bigiye bitandukanye nyuma yaho abantu babonye ino nkuru y'uyu mugore wakubise icyuma mu mutwe ndetse n'icupa uyu mugabo wanze kwishyura amafaranga 400 ayishyura indaya bari bamaze gukora ibyo bakora witwa Patrick yavuze ngo ahubwo iyamwica akagenda kubera ko yamukoreye akazi ke neza yagomba kuzuza inshingano ze akamwishyura amafaranga ye 400 ibaze amafaranga 400 ku ndaya ni yatari sana comment yawe ni iye kuri no story ya Hawa umugore wicuruza ni ndangamirwa ya hariya Nyabugogo de comment yawe ngaho iyi ni Big Town TV nge nitwa Buwiz komeze dukurikire ukomeze kumenya amakuru agiye atandukanye kuri Big Town TV.